amafaranga wasinyiye urashaka ko ayo mafaranga ngagufasha iki ayo nayanje niyo nasinyiye bro nushobora kuyabaye singaye arenza yangaye aya nayo nabashije kugenda nawe agenda ubwo twagiye ikibazo cya mbere ikindi ntabwo navuye kuri 3D ntabwo nge navuye kuri 3D icara wige yagiye content yagiye cyakujya muze ko icyo kintu ze kugikriyaringa utubwire ngo ese ko wasinye muri ino company cyangwa se kuri ino channel no kugira ngo nawe uzabone amafaranga azagura isanduku kuko wivane mu bukene nkuko wahoze ubivuga ko yitwa kamaro oh ibyo vuze ntabwo ugiye kure y'ukuri njyewe na skytu wapaga tujye gutangira kujya tuba turi kumwe na muvunyi turi gukora ku Nyange TV amafaranga baraduhaye ndabesha narayariye njyewe nyageze kure urumva so ibintu byose mwari muzi byitwa content yacu dufite umweru n'umweru umukara n'umukara ni nayo mpamvu navuze ngo njye ntabwo nzongera kwitwakiza imana mana hakiza inyange mana hakiza umwuga n'umunwa mana basi tubifate gutya so rero igihari ni uko akazi kagiye gutangira kandi contract koko twarayisinye habe njyewe na papa do boy nakomeje ko mu bantu bajujura ngo mwasinye ibihumbi 22 by'amadolari ngo ariko muri kombinasiyo yanyu ko muri batatu n'umunyamakuru muzajya mukorana witwa Muvunyi ibyo bintu nibyo cyangwa ni ukubeshya iyi mikoro yakomeje igatambara ni sawa cyane ndabashimira cyane Inyange TV show ni ibintu bigiye kubera ni akazi keza tugiye kugakora ahubwo n'abantu banyarukiraho bakore subscribe Inyange TV show yamaze kujya ku murongo ewana tugiye kuhakorera show ewana abantu mwese muhayoboke turahari cyane twese ndabeshya amande oya nako ibintu babigoranye cyane ariko tugomba kubigeraho muri bisange tugakora nk'ibisanzwe n'ubundi dusanzwe dukora kandi turaba influencer beza turabakunda hari media mutatu bonaho ariko biba byiza nyine iyo ugiye n'ahantu bakaguha agaciro biba byiza iyo ukoze akazi kawe ubona n'uwo mufungo apana ibintu byo kujya gukora itangazamakuru ritagira umufungo we nimba uri gukora ibintu by'abantu babiha agaciro baguha umufungo nimba bosi w'Inyange cyangwa se TV Inyange ivuga ati umukoboyi akora ibi n'ibi n'ibi ndabikunda ngomba kumutamo agakora yariye yanywe yameze neza afite n'umufungo ku mufuka apana ibintu byo kuvuga ugasanga badura imbogo bari kunanguka ejo muri kubagurira amasirikeyi wagwana nani ikintu muri kubamarira ngaho yaraje akagukubita interview imyaka irenze ingahe nta kintu abona ari ukumubona agenda arega umutwe ngo ni umusitari nta kintu afite ibyo nta kintu bimaze kampani nimba ifite umufungo ikazi kaguha ibiceri icyo gihe yamaze kugaragaza ko ihaye agaciro umunyamakuru ndabeshya amagi cyangwa umwe influencer muri rusange we nimba ukora bakaguha umufungo ni sawa content zirahari nka miliyoni njye nubaka kanya njye ndahari njyewe mfite content yanjye icara wige nimba umukire aba yayikunze agashaka kuyidevelopa akayidevelopa akayizana mama G the Black akazanamo uyu nguyu ni sawa njye mfite content nka miliyoni n'undi mukire wese ufite gahunda ushaka content njye wazandabure muwe content na nayi developa mu mufumo yakoze Muvunyi twagiye ngo sky tu arakoze cyane na Magic the Block Inyange ngira ngo nubundi ni TV cyangwa se ni channel igiye gutangira hano mu Rwanda uyamaje no kugera kuri murandasi umuntu yajya akayibona ni TV yaje ntabwo tubuze kuvuga ngo nyuma yo kubona yuko izindi zidakora n'izindi zirakora ahubwo ije gufatanya nazo reka dufatanye nayo kugira ngo tuze kuryohereza abanyarwanda biturutse muri entertainment ngo tubivuga ibitekerezo byabo birakenewe birifuzwa kubera ko n'ubundi kugira ngo umenye icyo uhindura cyangwa kugira ngo umenye icyo ukora nuko abantu baba bakubwiye bati hari icyo tubona kitagenda nk'uko bisanzwe rero iyo umukire agiye gutangira ibintu nk'ibyo ngibyo
ntago n'umundi wafata badashoboye sibyo uyifashisha abayinfluencer uyifashisha abayinfluencer kandi noneho bashoboye mu munsi wa none Real Madrid suka idakomeye ariko igira ngo kigashaka Mbappe kugira ngo imushyiremo noneho itsindagire bikomere bya hatari uyu munsi gaza na Bellingham kugira ngo baze gufatanya byubake bikomere bya hatari iyo mpamvu rero mu bossi abayaturebye akavuga ati nyuma yo kwicara tukaganira tukavuga tuti iyicanira komeye nihi cyakora kugira ngo noneho izamuke nayo mere nk'izindi zose uyu munsi wa none tuzicaye natwe turimo kuvuga ngo turi mu macano akomeye akavuga ati turaburamo Elema nka Skytu kuko n'umwe mu bantu bakunzwe hano mu Rwanda ngira ngo nta muntu n'umwe utabizi binyuze muri content ya Icara Wige kugeza naho no mu rwego rw'igihugu ababyeyi bwa kuri bose bayizi bavuga bati mwakicaye mukigoboshye wa muhungu wabibabwiye arabicaza bari aho agomba gusha inyange n'umuni ntabwo yatekereje nabi urumva n'abanyarwanda badukurikiye twese urumva cyangwa se bakurikiye izi channels zirimo zicaho iki kiganiro cyangwa se ino press conference ibaye yo ya nyuma yo gusayininga kwanyu arabizi no kuvuga ngo content ihari ni ingiye Icara Wige ariko muvunyi we bagendeye kuki baguhitamo uko byagenda kose igihe cyo bagendeye bamitamo ntago naza kuza gusobanura wenda ngo mvuge ngo byagenda gute mu boss abari cyaka bona umuntu ushoboye ushura gufitinga mu byashaka sibyo iyo mu boss avuza akareya mu banyamakuru bahari akavuga ariko mbona muvunyi yafitinga mu byashaka si ukuvuga ko ari we munyamakuru mwiza kuruta abandi oya ahubwo nuko we yarebye akabona mu byashaka we muvunyi ne wafitingamo ahubwo insubizo ti we bagendeye kwice bakambikwa mu mpira wanditseho inyange aha kubona kamara yambaye mu mpira wanditseho inyange TV show bivuze ngo hari ikintu cyabyihije inyuma hari uburyo ikofi yabyimbye kamaro yemera kubikora niyo mpamvu rero nimo kugubwira ngo ntago bagendeye gukinda ikintu cyo kuvuga ngo wenda ngo munyamakuru ngo tubonye ngo urenze n'umuvunyi oya ntago aricyo kuko si ngiye urenze kuruta abandi sibyo ahubwo yararebye asanga ku nyange TV show umuntu ushobora gufitingamo neza akaba yajyana na Skyta akaba yajyana na Amani niwe muntu ufitinga mu hatrend utuntu twinshi cyane murabizi utuntu twanjye na Madrid twagiye dutrending sibyo abantu bakadufata niba yararebye Amani akabaza akavuga ati Amaji twatunye dukoranye nani bati ni muvunyi kandi yamaje gushima Amaji ubwo yahise avuga ati okay nabibonye ukeneye kujyaho ni muvunyi ibiganiro nakoze na Skytu ni byinshi niba yarebye amaje gushyikira Skytu amaje kumureka ihitamo kubisa amafaranga amukuye ku yindi channel runaka akavuga ati umuntu bashobora kuba bahuza neza ni muvunyi umunsi wa none reka twicare twige noneho tumenye ngo bagiye kuduha iki cyangwa se njye uzajya mba ndi inyuma ya kamera hariya nzajya mbabaza iki ni ibyo ngibyo nibyo turi kuye umunsi wa none reka dusubize mikoro amaje yo gatoya turi dutatse Skytu yego amaje yego aho rero abanyamakuru ni mubaha mutangire wabaze ibibazo wabaze what's going on abere kuri amaje Yacu Murakoze cyane nitwa Pionika Suez navuga ko yari ntambwe ikomeye kuri nyiri Inyange TV kuba yahisemo Skytu muvunyi ndetse na Amaji even n'abakobwa bagaragiye bose ni fresh cyane ndetse no kuba yahisemo kamara kugira buriro ribye kuko ni umuyobozi mwiza cyane ikibazo rero sinzi ndabariza muri rusange buri wese aragenda asubiza bitatu kuri buri wese kamere kuri Amaji The Black iyo umuntu asinyeye contract abantu benshi bibaza ku mafaranga yasinye cyangwa se ku buryo contract ye imeze icya mbere amafaranga yasinye na angahe kuri kabiri ni iyihe uniqueness umwihariko mu boss wa mbere kuguhitamo baravuze ati Amaji ngusangamo iki kintu ni mpamvu naguhisemo kandi nshaka kujya tuganire ube wankoreye gatatu ni iki wizeza abakunzi bagiye kuza vuba nyuma yo kubona Amaji The Black aje ku Nyange TV ko uzabagezaho kuri Skytu ubwo ndabareza cyarimwe hari ikibazo kuri Skytu nawe ubwo icya mbere n'amafaranga yaba yasinye nangahe kabiri tumenyereye mu biganiro bitandukanye hari za ziburanjwi hari wa bagahe then by now we yarari muri bitwa Icara Wige yakora kuri Freedy TV yanakoreye ku Isano Media TV ese kuri Isange TV hari undi miharukuzanya utari Icara Wige cyangwa se zaziburanjwi kosora imvugo Inyange TV yisubira mu gace numva maji
Inyange TV. Inyange Erad. Wa mfrank. Nari mvuze nti nyuma ya zibura ncwi nayicara bige kuri Fred ndetse n'Isano Media TV ku Nyange TV hari ndi content y'umwihariko tuzanye itari zibura ncwi cyangwa se icara wige. Gatatu icyo bose yagwitemo cy'umwihariko akavuga ati njye amaji nako Skyto nguhisemo kubera impamvu. Ni kiki kuri muvunyi icya mbere nawe na mafaranga baguhitamo amafaranga wasinye na yahe gatatu boss w'Inyange TV uniqueness yakubonyemo akubwira ati muvunyi mbona akantu gashobenda gushaka nakahe gatatu ni iki wabwira abakunzi bakurikira ku mashana yatandukanye bagiye kubona ku Inyange TV kuzaba hakuruta ibyo bakubonyemo ukora ahandi hantu atandukanye duhere kuri amaji. Okay, uragenda rero kubera kuntu wagiye udoda ibibazo byawe. Uragenda umbwira kimwe ku kindi ngusubize. Okay, nabaje bwa mbere. Amafaranga wasinyiye urashaka ko ayo mafaranga ngagufasha iki? Ayo nayanje. Niyo nasinyiye bro. Nushobora kuyabaye. Singaye. Arenza yangaye. Aya nayo nabashije kugenda. Nawe wagendanye. Ubwo twagiye. Ikibazo cya mbere. Icya kabiri azaguhitamo like umwihariko wa Majid Black yavuze ati umwihariko wanjye barawuzi ntabwo ari ibintu byo kuza nitari Imana yitangiye ku muntu yego ariko kukimuhera ku mafaranga bro ariko okay nta kibazo nagishubije cya mbere komeza ikindi gatatu harabakumenye uririmba abakumenye ukina filime bakubonye ku Nyange TV. Okay. Abakunzi ba Majid niwe mwihariko cyangwa se ikintu uzabahereza bagomba kwitegaga Kigali yambanye bombo Kigali n'ubundi kuririmba abamenye ndi kuririmba n'ubundi ndacyaririmba komeza twakomeje byari byo ngibyo byadakwasitaye reka yanze yanze Kigali yambanye bombo byari byo bitatu kuri Majid nakubajije wowe birahagije njya kuri Skyto mwakire mubyeyi Skyto nari nkubajije nti yego like urebye ukuntu content ayo meza yicara wige twavuga ko ariyo iri viral mu gihugu cy'u Rwanda bivuze ko kugira ngo umuntu agukure ahantu waruri bisaba ko aguha ibirenze ibyo waruri abenshi bari baza bati kujya Skyto vaho yarari haba kuri Fred TV ese kujya ku Isano Media TV bamuhaye umufungo ungana uta kugira hazi rero njewe nge si wambajije iki amafaranga urashaka kumenya umufungo ntabwo navuye kuri 3D ntabwo nge navuye kuri 3D icara wige yagiye content yagiye ngo usubije icya kabiri content yahawe umufungo urenze uwo 3D watangaga uko ku cyaka rero nabajije nti tukuze kuri zibura ncwi wabagaye tuje kuri icara wige uyifite nkabaza nti ku Nyange TV hari umwihari kuri buhaza utandukanye na bya bindi ubwo isugi isubiza na cyangwa ngaho rero reka nkubwire ubu nimba content yakorwaga na Romeo ikaba igiye gukorwa na Muvunyi akazajyamo na Maji urumva ntatandukaniro ririmo aho leta zame kiri kibazo Skyto yego uravuze uti ntago navuye kuri Fred TV naje ku Nyange ariko haguzwe icara wigi yego niyo twazanye kuri ku Nyange TV ese hari icyizere cy'uko iyo Fred TV uzakomeza kuyikora ukayijyana n'ibindi bitari icara wige none se ubu nkoze nk'ikigani nkoze nka content yitwa duhumurizanye boss wa 3D akayigura ntago najya gukora gatatu yego abakunzi bawe niye innovation cyangwa se guhanga udushya mu biganiro byawe bijeje kugira ngo bakomeze bakurikirane ikintu cyo nababwire first of all muvunyi n'umunyamakuru w'umuhanga mu bijyanye n'iri content yanjye ni content ifite imbaraga ndende ni content isaba IQ ni content isaba umuntu nyine tu uyidevelopa mu bundi buryo ni content ikeneye amafaranga kuko urumva nimba ngiye wese kayituma ngomba kubyuka mu gitondo nkaza gukora content nsaba kuba nambaye suit nsaba kuba mfite fresher nsaba ibintu nka miliyoni nsaba izo expenses zose ugasanga iyo content ubonye umuntu ugiye kugufasha kuyidevelopa akayishyiramo n'amafaranga n'ibyo bibazo byose n'imbogamizi wahuraga muri content yawe ugasanga agiye kubikavaringa ibyo byose ni byo tuba dukeneye
urumva rero njyewe nk'umu content creator iyo umuntu amaye umufungo kuko nubundi content irarangira akaza n'izindi ubwo rero njyewe iyo content nyitanze nkagira amahirwe igahabwa agaciro bakayimeraho n'umunyamakuru mwiza uzamfasha kuyidevelopa njye abakunzi banjye deja nubundi mbarekurira imiriro aho nimba narekuraga rocket destroyer kuri 3D narekura rocket drone aho nakongera kandi kabazo Sky 2 nakongera kandi kabazo uravuze uti ni byiza ko na rukiswa nka kunyange ejo bazama amafaranga kuri 3D yego ntaza kunyange TV no yego yego aho ni byiza ko naje kunyange TV bakabonye makuru umuhanga kandi ufite IQ iri hejuru ushaka no kudevelopa ibyo nari mfite aho urebe ibituri gukora ashobora kwibaza ati se wagukoreshaga nta IQ ingana niyo aho ugiye yarafite IQ sirenze umufungo ni iyi Umunyamakuru abonye diru yari icyakunda content bitewe n'ubwo mwayikoranye ahuye n'ingagara arayirabuye ati umusaza ati iriya content twaye developa gutyo ayizanyemo n'amafaranga ubwo ikintu nkeneye kuri iyi sini reka twigire kuri muvunyi wa mfura urakoze mfura muvu uri umunyamakuru ukunze kukibaza abakibaje ba super manager ukibaza abandi bose urakinsubise umufungo wa kirunganuti Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Bivuze ngo nubwo nabyuka mu gitondo nkabona uza kunkubita ifungo rifatika akabwira boss kontra ya muvunyi niba urugero ari imyaka ibiri njye wikontra ngiye kuyigura muvunyi ndamukeneye boss mwakicara ku meza akakubwira ati muvunyi hari ibyo namugombaga hari ibyo yangombaga niba ushoboye kwa fording icyo giciro cyabyo mutware ntago navuga ngo kubera yuko ngo natangiye kunyange ngo nayitangije ngo uyu munsi wa none ngo ndaza kuwasimbara ngo magume habonetse umufungo habonetse umufungo ufatika ndicara na boss rwabwiye ko habonetse umuntu umufungo urenze uwawe nkuri iki ndahaguma cyangwa ngende bro icyo nakubwira cyo umufungo watanzwe ni nayo mpamvu uyu munsi wa none twicaye hangaha ubona turimo kumwenyura kwese no kumufungo watanzwe icyakabiri nabajije yabamaje cyangwa se nabaje kuri uniqueness kumukira arakuganirije hakwegera haba hari nk'umwereko akubwiye ufite kuruta abandi cyangwa se wowe kubera kwegereye aguhisemo mu bandi bose wabyakiriye ute uyu munsi wa none nangira kuri 3D bwa mbere yari ifite 2028 mu gihe cy'imyaka itatu iri ku 2018 abazi yitwa DJ C Media nayitangiye ifite 3800 nyuma y'amezi icyenda yari iri ku 180 so nawe yambwiye ati iyi cano yanjye kari 2015 birashoboka nibura ko mu mwaka waba umaje kwinjiza ku 2100 nibura imibare ihita yivugira imibare imaje kwivugira ahita aza kureba muvunyi kugira ngo bakore icyo kintu bafatikanye ahubwo nayo kugira ngo bigende neza nkeneye izindi mbaraga zitari zanjye gusa icyo gihe ndi kuri 3D nari mfite rutambi bose baramuzi yarateruraga bambe kuri GJC baramuzi yarateruraga ntangira kuri 3D nari mfite yo bafata ku mavuta urabizi neza na Baburiane ibyo bintu byamfashije kugira ngo nzamuye uyu munsi wa none nirinze kwipasa muremure ngo mubwire ngo ibi bintu nabibasha njyenyine icyo wambonyemo cy'uko nshobora kuba nazamura cyane iri hasi kirashoboka ariko nkeneye Sky nkeneye amani kugira ngo dufatikanye tuzamuke yukinesi rero nta yindi ni yuko ushobora gufata ikintu kiri kuri ze ukaba wagitumbagira kikagera hejuru kandi birashoboka yuko bifatanyije n'abandi icya nyuma ni ku bantu bakunze muvunyi ku macana atandukanye n'icyo bizeza kwanga kuri icyo mbizeza nta kindi aho nturutse hose ngewe ntabwo nyansenye ibyo nasize nkoze ni ukuvuga ngo ibyo nasize nkoze mba nshaka ko n'undi wese uri buze guteramo ikirenge nawe ari buze agakomerezaho kandi bikagenda neza icyo mbizeza ni uko n'iyi ngiyi Ese pioni ka gende munda gusubiza urimo urareba hite wambajije urimo urareba hite warebye hano ngo ya muhire yambaza ngashaka kubaza nshaka kuma mikoro nawe banzu nyumve neza icyo ndimo kubizeza ntago nitugira cyano zirenga 50 mu Rwanda hari igihombo tuzaba tugize kuko umuntu duhemba aya mafaranga ntago twese nta numwe wari wahura nawe umukire nyiri YouTube uramuzi se wari wahura nawe sibyo kumusoma inzika ari Google gusa aha ibyo rero bivuze ngo kuba twagira cano 300 no kuba twagira 500 nta gihombo dugira ahubwo ni inyungu yo kuba twagira cano nyinshi kugira ngo entertainment yo mu Rwanda ibashe kugera kure ndetse naryohe cyane nta kindi rero bakurikirizo narindi ho bazikurikire bidakwiye ko n'ingi bagomba kwifasha ikegera izindi tugafatikanya twese bikagenda neza ya man yego murakoze cyane Oh, well, I'm going to go to the next one.
ibibazo cyangwa se bahataga. Eh nicari hano nibyo byiza. Abasayininze kandi nicari hano ibibazo bamwita Pionica akaba ari umunyamakuru wa 525. So tukaba twakira ndetse na Muhire Jason. Umwe mu banyamakuru nabo bakorera kuri YouTube kugira ngo abaze ibibazo. Murakoze. Okay, murakoze cyane. Nitwa Muhire Jason. Naba nshaka kugira ngo mbaze ibibazo bitarenze bitatu. Imbaza abantu bari kuri no pano batandukanye. Ikibazo cya mbere ndaza kubaza ndahera ku izina rya cano yanyu harimo ikintu kitwa inyange. Aho ndaza kubaza muvunyi kugira ngo aze kubanza kugira ngo nsubize. Ese murabona bitazashobora kuba byatera ikibazo bitewe n'irindi zina dusanzwe tuzi kandi rifite amateka runaka bikashobora kuba wenda bizabangamira wenda imikorere yanyu. Icyo ni icya mbere. Ikibazo cya kabiri ndaza ku kibazo Skytu mubwira ngo ufite kote nziza kandi ishobora kuba yaba yagoyinga viro cyangwa se yagira ahantu kure nk'uko ujye ubivuga ariko se kuba ukomeza uyijyana ahantu henshi hatandukanye ntibizayitesha agaciro cyangwa se bikayitesha credibility yayo. Ikindi kibazo nshaka kubaza Skytu ni cya kabiri. Ejo bundi wakoze ikiganiro cyangwa se wakoze icara wige uvuga kuyitwa Bosco Empire uvuga ati yari umushoferi cyangwa se yari umukomvayeri ndetse uza kuvuga yuko yagiye muri bya bintu nyine n'amashuri afite cyangwa se nani mbese nta kintu yari afite ashobora kuba yahagarara ngo avuge mu Banyarwanda. Nawe aza kugusubiza avuga ngo kuba ari inzererezi cyangwa se kuba wenda waracuruzaga wenda ibyitwa ngo ni icyangwe no kugusohorana ahantu wacururizaga byagombye kugira ngo bafate imyenda banyuze mu idirishya kugira ngo bakwirukane ngo uyu munsi nibwo ushaka kugira ngo umusuzugure. Uyu munsi ugarutse uvuga ngo ese kuba Dorimbogo yarabuze amafaranga yagura isanduku nawe ushaka kugira ngo uzapfe nka Dorimbogo kugira ngo uzabure ayisanduku ushaka kujya muze icyo kintu uze kugikriyaringa utubwire ngo ese kuba wasinye muri ino company cyangwa se kuri ino chano no kugira ngo nawe uzabone amafaranga azagura isanduku kuko wivane mu bukene nkuko wahoze ubivuga. Ikindi kibazo mfite nshaka kukibaza Amaji The Black uyu munsi nawe waje kuri no chano nawe ni umusesenguzi ni umuhanzi mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko benshi bajya bavuga tushaka gusanga umuhungu ashobora kuba yavangirwa cyangwa se akora ibintu byinshi ariko bishobora kuba birenze ubwenge bwe. Uyu munsi wizeye neza ko sorry ukiraho ubwenge bwanjye bugarukiye abantu batekereza ko ibintu birenze ubwenge bwanjye ubwo abo bantu babupima banyujije n'abantu teste murekogera ibyo bintu nabo ndi kubona nanjye kukubwira ijambo rimwe ariko nuko wenda narezwe rumva abantu bavuga abo ni bande d'abord icyo kintu tu n'abafana bawe bande nkande hari ba Manuel hari ba Claude hari ba Timoteo bavuga ko ibintu nkora birenze ubwenge bwanjye ushaka gukora ibintu byinshi birenze ubwenge bwawe kandi ushaka kuba utamanaginga ngo ubishobore ndese gukora firigo byaramananije firigo aho kwose nayikora urayifite urebe ibi bintu nibyo bintu abantu baba bashaka icyo kibazo nta nicyo kibazo gifite ahubwo ubwenge bwinshi kukurusha nawe urumva reka njye mbarabura n'ubundi niyo hantu kumbaza ngo nkore ibintu ngo birenze ubwenge bwanjye utashobora kumanaginga byongereho uwe wari managinze njye ntabwo nkeneye manager kuki mwumva ko twe twasenye umufungo wora cyane wa manager njewe ntabwo ikibazo gihari abavuga reka nsoze uretse ndagusubirizamo ntabwo wacika abavuga ibyo ngibyo uzagenda ubibabwire ubabwire ati icyo gipimo mupimisha ubwenge bwa majini iki ibintu ngo ntashobora kumanaginga njyewe ngiye kuko ndi hano ndi ngadu komeze bivuga yuko ejo ushobora kuba wakora ino kontra cyangwa se wayisinya wabona amafaranga nk'uko wamaze kuyafata ejo ugahita wanga akazi ubwo naguze inoteri wowe sawa ngatwagiye kontra twasinye ni kontra itari verbal ni kontra twagiye kwa noteri tugasinya hanyuma wese ubibyo biri kumbwa ibindi kandi wemera amategeko n'amabwiriza yayo bikumba gukurikizwa
Yego. Yes. Icyo kirumvikanye. Reka duhere kwa muvunyi kugira ngo dusubize ikibazo cy'ambere. Ngiye byanje byarangiye. Icyabo cyarangiye. Wambajije. Aho wamfura. Reka duhere kwa muvunyi. Tugakurikirana gutya. Yego. Eh tugende. Nga uyu ni inyange. Okay. Ari wudusozereze. Nari nakubajije ngo ese ko ubushaho gufata content yawe. Abira tatu atandukanye nibizatakaza credibility yayo. Kandi abantu bakunda uvuga icyo kintu. Abantu bakunda uvuga ibyo bintu. Ese ubivugiye ahantu hamwe cyangwa se? Mavugira ahantu hamwe kandi icyo kintu mvuga gikeneye amafaranga. Kandi nawe yakene. Jewe content yange cara wige na apartment. Hey, uko ngenda nyisigiriza uko icyo ibonye umupanga imwiza araza akayita uzi kontra yange uburyo ingana. Wenda apartment yange nayikodesheje umwaka. Ejo ni habone kundi mukiri azayigura mu gitara ta credibility nimbo nigiye guta credibility nzareba utundi tumanyera nkiramo kugira ngo abakiri abakomeze baboneke icyo ni kimwe kuba warise uwitwa Bosco Empire ko yari umukomvayene ndetse ko na nubwenge afite imusa akagurutse avuga ngo nawe uri inzererezi abaninyi barazirana kandi abahanganya amanyo barogana Ese uyu munsi waje gushaka yo kuzagura isanduku mu gihe uzaba wapfuye. Jewe nkeneye amafaranga kuko nge nta muntu ntungiye umuryango. Ahantu hose ari amafaranga ngomba kuwajya. Hari ikindi kimbeshejeho. Abakoboyi muri Amerika bakora amasaha 24. Nge mbonye aho nzajya nkora amasaha 2 nkitahira nabonye umufungo. Ngo ngume mu rugo ndyamye nageze ku gihe. Nge nahawe amafaranga mu nyange. Ngiye gukora. Yego. Giye gukora ndakorana na muvunyi na maji. Tugiye gukorera amafaranga kandi nawe uzabona ibintu tuzigiye gukora uzabikunda. Kuko natwe dufite utundi tumanyeri tuzagaragaza. Kandi ndahari. Aho hantu hose nese sumbona za Detroit nwika kwa Irene sumbona ni utambona. Icara wiga ahubwo dukorere n'ibiceri bro. Oya nge ndimo guhaguruka nkasoma ahubwo. Ngende narahagurutse ndasoma. None se situba turi gushaka amafaranga. None se reba buretse nkubaze. Ahubwo mujye munakunda ibi bintu kuba byaragiye ku rundi rwego. Ibaze mbere twakoraga interview wajyaga kureba nk'umujinga guhereza interview bro. Ukitegera ukagenda ukamuha n'icyango kugira ngo agukoreshe interview. Uba kakanya sikayitu njyewe ndi kujya gutanga interview bamaye umufungo. Bamaye n'ibindi bintu akebo kagiye ibaze ubu none ukuvuga ngo wa muntu wa wanje umuntu wanje ugezaho njye w'umuntu umpamagaye agomba kuba nyishyura kuko nta kandi kazi nagira Bosco Empire se njyewe kuva mu cyangwa kwanje ubu ndi nsigaye njyewe ndi kapu navuye mu cyangwa wego ndi yo nzerereza ariko ubu ndi kwishyurwa umufungo kubera umuntu ubu na mutunga we n'abapeti be nkamuha nakavuma ibaze kujya kumbwira espèce de calisson sans élastique ni ikibazo Aho agahabaso kamwe kanyuma yenda kamatsiko. 3D barongera abantu bakubone nkuko byari bisanzwe. Nibama amafaranga mfite ndi content ndaba. Icyo ari kubonaga igihari. Ntayo bafite iri ku Nyange TV. Yego. Aho cyo kirasobanutse. Muvunyi kuko ajyanye nende ni Nyange n'uburyo twabiclassifiemo wabyumvisha. Muhi. Yego. Witwa nde? Yitwa Mwire Jason. Yitwa Mwire Jason. Inyange ni company izwi irahari irazwi ni uruganda ruhari witwa Inyange iyi ngi yitwa Inyange TV show ahubwo nuzaje uvuga Inyange gusa uzaje uvuze ibitari byo yego nushaka kuvuga iyi ngi yacu je uvuga kare Inyange TV show ariko no uvuga Inyange gusa arabandi bintu Inyange Inyange ya urute si Inyange ya amazi iyi ni Inyange TV show ahubwo nundi uzaribona na yitwa Inyange TV show uzambwiye uti muvuye bigenze yara dibi muvite cyangombwa kibemera kare Inyange TV show ndagifite uyu wundi se waragifite muri yara dibi bazadusobanura uko bakimuhaye kandi hari abandi bagitwa yego reka mbifurize itembere mu bikorwa byanyu murakoze namwe guys nago tugomba mu bintu byinshi urumva abanyamakuru babajije ibibazo so hano rero kafira ngo namasaha nabona ko yagiye reka tucishe n'abakuru bari ngo ubwo bawe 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 ubwo bawe
amajibi teguye urugamba urumva uko bibona hanyuma rero aba bantu bambaye imyero abakora umuntu bambaye t-shirt zanditseho Inyange TV show baba rivuga muri agency bita ngo escort agency agency yanjye ubwo nyine mwese iri imbere Joshua nawe araza kwicara hirya uko ari n'abandi hari ifoto reka duhindire hano ibintu byose byabaye abandi baba kutababwiye ibibazo byarangiye let's go Oye, abandi. Yarangiye bro, yarangiye. Oya. Yarangiye.